Muneza ni kenshi mu baturage batuye mu karere ka Ruhango, ubabonye wese arahita abona ko abaturage bishimye. Mbese niki aba baturage baba bakorewe cyatumye bongera kurangwa n'akanyamuneza kenshi mu maso yabo ndetse no ku mitima yabo? Mbese ubuyobozi bwo bwaba bwatangaje iki nyuma y'uko bubonye aba baturage bishimye kakahava? Ibyo byose rero nibyo bikubiye mu makuru twaguteguriye uyu munsi. Icyakora niba ari ubwa mbere dusuye, ndakwinginze jya munsi y'iyi nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa se abone, uhita ukandaho n'akazugira kaza nako ntugasige, nako uhita ugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru meza ya KN Radio tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Reka twitse gatonya ubundi tuze tubavira imuzi n'umuzingo iby'aya makuru yongeye kunezeza abatuye mu karere ka Ruhango ko mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda. Reka nongere mbahe ikaze bakunzi ba KN Radio, mwe mudahwema gukurikira amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa hano kuri KN Radio, aho tubagezaho amakuru aba arimo aragenda avugirwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Abaturage bo mu karere ka Ruhango akanyamuneza ni kenshi, ni nyuma y'aho ikibazo bari bamaze iminsi bagaragariza itangazamakuru cyakemuwe. None akamwenyu ni kenshi mu maso yabo ndetse no ku mutima yabo. Uhanyuze wese arabona ko aba baturage bo muri kano karere ka Ruhango bishimye. Mbese niki kikomeje gushimisha abatuye muri kano karere ka Ruhango? Bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Mwendo mu karere ka Ruhango bishimiye kwegerezwa ibikorwa by'ubuvuzi bw'amenyo biturutse ku rugendo rurerure rusaga ibirometero 25 bajyaga bakora bajya gushaka ubuvuzi bw'amenyo ku bitaro bya Gitwe cyangwa ku bitaro bya Kabgayi. Mu kiganiro aba baturage bahaye itangazamakuru bavuze ko hari hashize igihe basaba inzego zitandukanye kubegereza ubuvuzi bw'amenyo nk'uko bari baherutse no kubitangariza nanone itangazamakuru. None kuri ubu bashimishijwe no kuba baruhuye urugendo rukomeye bakoraga n'amaguru amasaha 8 kugenda no kugaruka bajya kwivuza amenyo ku bitaro bya Gitwe ndetse n'ibya Kabgayi. Karinda Theodore ufite imyaka 48 y'amavuko avuga ko iryinyo ribabaza urirwaye, kandi akashimira abaganga bavura amenyo begerejwe ku kigo nderabuzima cyabo cya Mwendo. Aha uyu muturage ubwo yari arimo araganira n'itangazamakuru mu kanyamuneza kenshi, mu byishimo byinshi, mu magambo ye yagize ati, nkubwije ukuri iryinyo riraryana, noneho wakubitaho urugendo ujya kuryivuza Igitwe cyangwa se Kabgayi, ku buryo ari byo mperaho shimira Imana n'abayobozi baduhaye abaganga hano iwacu bakaba bamaze no kumvura. Kankera Mediatrice nawe wo muri uwo murenge w'imyaka 50 y'amavuko nawe avuga ko ashimira ubuyobozi n'ibitaro bya Gitwe byabashije kubegereza ubuvuzi bw'amenyo bari bamaze igihe basaba ko babwegerezwa, bikaba byakozwe bigashoboka, tukaruhuka urugendo twajyaga dukora rw'amasaha 8 no kugenda no kugaruka. Aha nawe mu kamwenyu kenshi cyane ubwo yasubizaga itangazamakuru yagize ati, njyewe ndashimira ubuyobozi bwacu hamwe n'ibitaro bya Gitwe batekereje kutwoherereza abaganga bavura amenyo, kuko ngiyewe nari maze gukora urugendo rw'amasaha 8 inshuro 4 muri uyu mwaka njya kwivuza iryinyo Igitwe, ariko ubu nishimye kuko abaganga banyegereye bakaba bari kumvurira hano iwacu, nakoze urugendo na ruto. Iyi nkuru nziza cyane ikomeje gushimisha abagiye batandukanye bose bo muri kano karere ka Ruhango bitewe n'ibyo bakorewe na leta y'u Rwanda. Hano iyi nkuru nziza nanone yaje gushimirwa n'umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Gitwe Dr Habituza Benjamin, nawe wemera ko hari abaturage bajyaga kwivuza
Igitwe bakoze urugendo rurerure, avuga ko bafite gahunda yo kwegera abaturage bakabavura amenyo batarinze gukora urugendo. Aha uyu muyobozi mukuru w'ibitaro bya Gitwe yagize ati nibyo koko hari abakora urugendo rw'amasaha menshi baza kwivuza amenyo, kandi ibyifuzo byabo ari nabyo byatumye tubegereza ubuvuzi bw'amenyo, kandi ko atari mu murenge wa Mwendo gusa tugomba kuvurira amenyo kuko dufite na gahunda yo kugera mu yindi mirenge ya Kinihira na Kabgayi iri kure y'ibitaro, aho tugamije gufasha abaturage bose bafite ibibazo bikomatanyije byo mu kanwa. Iyi nkuru kandi ikomeje gushimisha aba baturage bo mu karere ka Ruhango bitewe n'ibyo bakorewe, yaje inashimangirwa n'umuyobozi w'akarere ka Ruhango ushinzwe iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage Mukangenzi Alphonsine, aho yavuze ko aba baturage igitekerezo cyo kubegereza abaganga bavura amenyo cyavuye mu nteko y'abaturage, ari nabwo hafashwe icyemezo cyo kugena abaganga bajya kubavurira ku kigo nderabuzima aho batuye. Aha uyu muyobozi yagize ati kubegereza abaganga bavura amenyo byaturutse mu nteko y'abaturage twakoranye, bakagaragaza ko bakora ingendo bajya kwivuriza amenyo ku bitaro bya Gitwe, noneho nyuma turicara dushyiraho gahunda yo kubegereza abaganga bavura amenyo ku kigo nderabuzima, muri make bakabasanga iwabo batarinze bakora urwo rugendo. Mukangenzi akomeza asaba abatuye akarere ka Ruhango kwita ku isuku y'amenyo, nayo bakayishyira mu by'ibanze bigomba kwitabwaho mu kugira isuku. Tubibutse ko iyi yo ari KN Radio ukomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru agezweho mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Iyi ni inkuru yo mu karere ka Ruhango, aho abaturage akanyamuneza ari kenshi nyuma yo guhabwa abaganga bavura amenyo, ibikomeje gushimirwa n'abatuye muri kano karere ka Ruhango ndetse n'abatuye mu gihugu hose, kuko bano baturage birwaga batakira itangazamakuru ndetse batakira n'ubuyobozi bw'u Rwanda ko bwagira icyo bubakemurira kuri runo rugendo bakoraga bagiye kwivuza amenyo kuri bino bitaro bya Gitwe ndetse na Kabgayi, ariko icyifuzo cyabo kikaba cyumviswe. Ndagushimiye we twabanye mu makuru yacu uyu munsi. Icyakora niba ari ubwa mbere dusuye, jya munsi y'iyi nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabone, uhita ukandaho n'akazugira kaza nako ntugasige nako uhita ugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa hano kuri KN Radio. Mu gihe kandi umaze kumva iyi nkuru yacu, jya ahatangirwa ibitekerezo maze uduhe igitekerezo cyawe, haba ari igishima ibyo dukora ndetse n'ikitugira inama y'ibyo twazahinduramo mu makuru yacu tugenda tubagezaho hano kuri KN Radio. Mu gihe kandi ibyo byose umaze kubikora, fata iyi nkuru uyisangiza abandi kugira ngo nabo bumve aho ibyiza biri ko nta handi ari hano kuri KN Radio nk'ibisanzwe. Mukomeze mugire ibihe byiza kandi Imana yo mu ijuru ijye ikomeza ibane namwe umunsi ku wundi.